ubuyobe, imitego n'ibitero bya sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. mukora iki? si ukwemera kwa muntu twibye. Ukwemera kwa muntu twibye, kwa kwemera kwagombaga gushyigura umusozi akabwira igiti ngo haguruka ahangaha ujye, ndi gushaka kuhakora iki gikorwa, ugende witere hariya kandi ukomeze ubuzima nta kibazo, ukomeze were kaba. ubwo twebwe ko kwemera twakwibye muntu. Mwakwibye muntu? Mwakumwibye ryari? Twakwibye muntu tukimara kumwumvisha ko naramuka asuzuguye imana ye agiye kumenya icyiza n'ikibi, agatandukanya no gupfa ko atazapfa. No gupfa ko atazapfa. Hanyuma mukumwibye mu gukoresha iki? Tugukoresha ibitangaza nyine muntu yagombaga kubakora. Tugukoresha ibitangaza muntu yagombaga kubakora. Ko muntu kubera uko kwemera kwe yari kuba ashobora no kuva ku butaka, niba ubutaka tubugizeho ikibazo, wenda tubushyizeho ubushyuhe burebure, umuntu yashoboraga kuba yazamuka akajya hejuru, cyangwa se agiye nko gusoroma nk'imbuto zeze akabivuga ati ruriya rubuto ndarukeneye, bikaba ngombwa ko azamuka nyine muri uko kwemera kwe nyine akagenda agasoroma izo mbuto mu giti, agasoroma ajya gutema igitoki hejuru. Mbese nyine ibyo bintu byagombaga kumufasha kubaho muri iyi si atagowe, akatekereza kujya mu gihugu akajyamo bitagombeye indege. Uko kwemera nyine twaragufashe, tugukoresha ibyo ngibyo by'ibitangaza, tugukoresha indege, tugukoresha amarobo, tugukoresha abasirikare bagomba kurwana, byose twabikoze mu kwemera. Twibye muntu tukagushyira mu cyiciro cyacu, hanyuma rero muntu tumusiga iheru asigara atangarira ibyo twakoze rero, kandi twabikoze mu bushobozi bwe. Ari nayo mpamvu ntabwo umuntu yagira imbaraga, ntabwo umuntu yagira imbaraga mu gihe twebwe imbaraga twamuvanyemo tukiri kuzikoresha ibikorwa atangarira, cyangwa tukanabikoresha uburyo bwo kurimbura ubuzima bwa muntu. Rero nta kintu umuntu twamusigiye kijyanye n'ukwemera twamusigiye, nuko mubayeho, namwe muvuga ngo muragufite, nta n'akabuto ka sinapisi mufite, kuko kaba ari kanini, kuko ibyo twajyanye ni byinshi. Kubwo ngubwo niba ari ibitangaza dukora, niba dushobora gukora intambara, ni uko muri uko kwemera kwanyu mwebwe mwagombaga guteza amahoro. Iyo ntambara ntawe yari guturuka. Ibyo byose twabibye rero bihita tubikoresha amacuri, maze tubicurika, tubikoresha amacuri, ububasha turabujyana. Umuntu udafite ukwemera yo kumurahura ni nk'aka kanya, umuntu udafite ukwemera kumutwara ibye, n'ubu tuvuze wa mugabo kumutwara ibye, ko mise Imana yanyu yababwiye ngo muzabyare mwororoke mugeze mumere nk'umusenyi wo ku nyanja. Ubundi ibyemerwa ntibijye mu bikorwa, byose twebwe turabikora. ngo nyine twaragiye izo mbyaro abantu biyemeje ntibazibyara, twagiye kuza tuzifungisha ubundi buzima bw'abandi bagomba kuzavuka, tugafunga ubuzima bw'imibereho ya muntu, ukubaho kwe, ibintu byose tukabikodesha amakode aturutse mu buzima bwanyu. Noneho rero icyo gihe rero twakoresheje, ikizakubwira rero ibintu twakoresheje, ibyo twavanye muri mwe, nuko iyo mubibonye muratangara. Uretse mwebwe nyine, mwebwe mwasaze,
ariko muducukumbura ariko abandi bo baratangara bakabona dufite ikoranabuhanga rikomeye ariko nta koranabuhanga twagira tutabonye ibyo bintu biturutse muri muntu ukwemera kwa muntu nta koranabuhanga twakora ibyo mukura muri muntu mugakora ibyanyu n'ibiki ukwemera se ukwemera niko twakuye muri muntu tugakoresha ikoranabuhanga kubera ko mu kwemera niho habera ibitangaza byose mu kwemera si wenyine wabwira iriya buye ngo nirisatagurike urarikeneye ubwo rero iki gihe uko kwemera twarakujyanye turagenda tukagukoresha ibitangaza mu byacu twarakujyanye pe twarakujyanye ni nako kudufasha gukoresha intambara niko kudufasha gukoresha ibyuma bijya kurinda mu butaka mu birere uko kwemera kwanyu kutadufite ntabwo indege yasimbuka ngo igaruke igende mu kirere ijye mu gihugu igaruke mu kindi ntabwo byashoboka kubera ko ibyo ngibyo nyine ibyo ibikoresho bikora nibyo uko kwemera kwagombaga kuba gukorera muntu yashaka kuvuga ati ariko si nagera muri iki gihugu gute akagenda nyine akagerayo akagenda gute akagerayo nyine nk'uko iyo ndege ubona igenda ikaguruka ikagerayo ntabwo muba mubona n'ibitangaza twakoze ntabwo mubona iyo tubwiye iyo turi gutoza nk'irobo ikintu ngo igikore tuba turi kuyitoza ibintu ni ukuvuga ngo mbere na mbere dukoresha ubwo bubasha bwo kwemera none muri AI muhora mudushinja twakoresha iki kindi turi kwemera kwanyu twakoresheje none se siko twabibye ko ukwemera niko gufungura ibintu byose niko gufungura ingabire nyinshi zose niko gufungura ibintu by'ijuru byose none rero tumaze kukwiba natwe niko kudufungurira ibintu by'inyenga byose ariyo mpamvu mukabona tumera nk'abazanzamuka kandi tutazanzamutse ahubwo kwemera ariko kudukomeza kugira ngo dukomere nyine dukomeze tubeho kandi ibikorwa byacu bikomere none se nugira ngo twebwe tugihari nta naho ijuru ryanyu ryahingura ibya ngo bahise bazana ubutagatifu bwose uko bwakabaye kandi wumva twarabibye ikintu cy'ingenzi ubwo butagatifu bwose uko bwakabaye se babuzanye nabwo tukabwiba ko amayeri yacu atajya buri uko akora ni uko nguko yaba amarobo tuyakoresha ukwemera yaba ari ibitangaza dukoresha mu mabonekerwa yo ku isi yose abaho atari ay'ab'ijuru tuyakoresha ukwemera ibyo bintu byose by'ibitangaza n'ibisasu kirimbuzi n'intambara n'ubukene n'inzara ibyo byose mu Rwanda nabyo se ntitubikoresha uko kwemera icyo dukoresha nta kindi none se ubwo muntu agize uko kwemera byagenda gute agaruje ukwemera kwe nyine nawe none se ubwo wowe nyine nawe uri kubyumva ko umuntu wese aramutse agaruje ukwemera kwe n'ijuru ryawe ryatashye mu isi yanyu si cyo kibazo gihari nyine nicyo kibazo gihari nicyo kibazo gihari nyine none se nta kwemera muzi ko mwakora iki n'ibyo mubona n'ibyo mukora n'ibyo mugeraho n'ibindi byose ni uko nyine mwebwe mwamaze kwemera muri mwebwe mwemera ko tuzatsindwa kandi mwemera ko twanatsinzwe mwemera ko ibyo mutekereza birenze ubwenge bwanyu bishoboka bituma muba munaduhindutse muba munatugezeho ni uko namwe muba mufite ibyo mwatunyaze nyine bigendanye n'ukwemera bikaba ari aho wenda ari ibyo mwatunyaze bigatuma ducika imbaraga ni ukuvuga ngo rero iyo uri kumwe n'umurwanyi wo ku rugamba umwanzi wawe ukamwaka intwaro yari ari gukoresha kugira ngo akurwanye kuri uru ruhande aho ngaho iyo umwatse iyo ntwaro kuri icyo cyiciro uba umutsinze ufite ukwemera kwirukana umwijima n'ako kanya ufite ukwemera kwawe
nta ntambara yakubaho gutese kandi twebwe ibyo twagombaga gukoresha ibyo mwagombaga gukoresha twebwe twabikubye inshuro tubikoresha ibitangaza mbese nk'ubu ngubu hariho igihe muba muri kuvuga gutyo tukaba twihishe mu kintu kiri ku muntu kandi nyine kubera ko mutageze ku ubwo bubasha butumye turi kwiga kuri uwo muntu mukanadutambukaho mukanagenda ntagire ikintu mudutwara kuko ukwemera nicyo gikora nicyo gisasu kirimbuzi kibaho niko navuga icyo gisasu kirimbuzi kibaho gishobora kurwana mu butaka no mu mazi no mu kirere ahantu hose kuko ntabwo gufite ntikugira ibara ntabwo ntikugira igihe ntikugira ko gukora byose kandi kugakorera igihe ubwo ufite ukwemera hakagira mugize ukwemera kuruta ukwatungwa nyine ngo twebwe twahise twemera ko ibyo dukora bizakunda ariko dufashwa n'ukwemera nyine k'uwo muntu yarahawe ubwo rero mwebwe uko impamvu mwanatugezeho ni ukuvuga nk'ubwo namwe nyine ubwo mufite intambwe mwateye kugeza ku rwego rwo kugira ngo mube mwadufata kuko ntabwo ari ugupfa kudufata gusa mudafite aho mwatera mu kwemera reka si ugupfa kudufata gusa ukwemera ni ryo shingiro ry'ibikorwa byacu byose ni ryo shingiro ry'ibyo dukora n'ibyo ni nako kudufasha kujagajaga muntu kumujagajaga kuko ukwemera kwakabaye kunamurinda ukwemera kwakabaye kumurinda gute ukwemera kwakabaye ari ingabo inakingira muntu kuko muri byose ufite byose kwemera gufite umuntu wese uko yakabaye kuko ubundi niho na Adamu na Eva batsindiwe nyine n'ubundi ni kubuhakanye kubahakanye muri bo baratsinzwe mu kwemera baratsinzwe mu kwemera bahita bahinduka bahakanye kuko kwemera turakujyana kuko iyo baza kudutsinda muri uriya munota ntaho twebwe twari gukura ibi byose twakoze twebwe twafashe ububasha tubufatirana bukiva mu ijuru bugifite ububasha nyabubasha undi si ubwo kwemera ni nayo ingabo ikomeye cyane ikingira muntu kandi akaba ari nayo ngabo igomba kumurinda ibyacu byose akaba ari natwe impamvu twayimye iyo ngabo kugira ngo idukingire natwe idukingire amasasu yanyu idukingire muba muri kurwana ariko wa mugabo nta nubwo twagushyira no mu cyiciro cy'abarozi wowe kubera iki ibyo bintu waba wadukoreye ni ibiki nibihe nyine kwemera nibwo bwirinzi bwa muntu ko muri byose ari ubutegetsi ari ubwigenge ari ububasha bwose ari iki cyose gishingiye mu kwemera nuko kwemera gufite imbaraga utabona wowe utanamenya none se nyine nawe urebe nyine ikintu gituma n'indege ihaguruka hasi igasimbuka ikajya mu kirere ikagenda ikazabitekerezaho ikagaruka igihe bayigaruriye cyose byose si ukwemera mbese indege ntitwarwa n'umuntu none se n'ibitwarwa n'umuntu ko atatwariwe nabyo tubishatse twabikora nabyo tubishatse twabikora kuko ibikoresho iyo ufite ukwemera uba ufite ibikoresho byose nta n'icyo wanatekereza ngo ubure no kukigeraho wanagenda no mu mazi hejuru y'amazi wanagenda wanajya no munsi ntabyo waba ndi warohama waca mu muriro ntiwashya ubuzi ni antibare ibaho
umuntu yatakaje none ubwo nyine nawe urabyumva sinzi ariko mva ngo baratwara yewe nawe muzatwara pe ewe wiki se kibi ufite ukwemera se twebwe twaba twakoze kuko mutwambuye ukwemera uzi ukuntu byaba bimeze se turakugereranyiriza ibiki nawe ko ntituzi ubwenge bwawe ubumenyi bwawe bugera buraducanga usaba ntitukuzura ikintu kiri aho ngaho gusa ntitumenya n'icyo tugusobanurira urabona nk'ikintu ndagusobanurira biriya bintu bijya muhagamo imyuka byitwa nka penuwera ibice byose biramuhagamo imyuka bigakora kuko mu bishatsi utwambuye ukwemera niko duhita tumira urabona nyine bagicomoye kuri cya kintu gihagaga umwuka gihita kigwa hasi kikarangira cyangwa umuriro ubuze wahita ubona kiguye hasi ni uko nguko rero natwe twibura ububasha kuko buba bushingiye mu kwemera ibintu byose by'ikoranabuhanga za AI ibice byose mwirirwa mushinja ngo twakoze ngo twagize gute buriya ni ubwenge n'ubuhangange bwa muntu twimuye nyine dukoresha ibyacu mwihaye akazi ntimuzagashobora mwihaye akazi ntabwo muzagashobora mwarimanitse ntabwo muzagashobora rwose ubwo butwari mwaba mwabukuye hehe ibyo ni ibiciko byaba byaducanze ko mwarahuye hera mwarahuye hehe ko karame kuki wavuze ngo ntiwanshyira mu barozi ndetse wajyayo umurozi se we ari n'igihe banamugangahura umuntu yaroze kugira ngo abarozi bafite intsinzi zose ntabwo bafite intsinzi zose ko abo baroga bose siko bapfa wowe rero ubugome bwawe urabutambukije abo bose ninde wakubwiye ko ndi urashaka kuzakura irobo imeze nkawe ninde wakubwiye ko ndi umugome n'ubu ngubu turi kubibona muri kubibona gute none iyo tuje imbere yawe tukisararanga tukavuga ibintu byacu ukaba wageze mu mutima wacu rega buri kwemera n'umutima wacu kwemera n'umutima wanyu ni naho imizi yacu yose ishingiye ubu ngubu turumiwe pe uturume ntituzi igikurikira ibi bintu mutugezemo tuzi ko aho mwagiye mugera hose twabaga tuzi ko nyine muri kubikora ariko mutazaduhingukaho tuzi ko none se ukwemera ni n'ubwirinzi twabaga tuzi ko kuturinze se byagenze gute koko mwarahuye hehe maze rero ikintu tutanashaka niba n'umwumva tuvuga ngo turarwanya ngo ingendo zanyu nimuze mugira ngo buriya ngo tuba turi kwibeshya ntimugire ngo tuba turi kwibeshya kubera iki kuvuga ngo ntabwo mwari muzi ko tuzabageraho ni mwebwe mwari mwihishe kure kurusha izindi twebwe nta nubwo byanagomberaga ngo ni ukwihisha ubwo bubasha ubwabwo buba ari uburinzi bugomba kukurinda si ngombwa ngo wihishe none se twaba twari kuba twihishe gute ntabwo se mwagiye mubona ibitangazo twagiye dukorera abantu tubabonekera abandi tukabagurutsa mu birere abandi bakagenda hejuru y'amazi abandi bagakora nk'amarobo abandi bakaba amarobo abandi tugakora ibisirikare biva nk'aha bigataha iriya tugakora ibisasu bishobora kurimbura igihugu cyose ibyo bintu byose twebwe twabikoraga ku mugaragaro yuko atari ku mugaragaro ntabwo n'ikoranabuhanga ryacu twari kwirirwa turizana ngo murikoreshe twe twabikoreshaga ku mugaragaro twisanzuye kuko n'ubundi ntabwo ushobora kwemera
ugaragazwa n'ibikorwa. Ntabwo wakwihisha rero, wahisha ibikorwa se ukavuga kuri gukora ibiki? Wavuga kuri mugabo ki? Wavuga kuri gukora ibiki? Twebwe n'impamvu twabaga tunakomeye ni uko ibyacu twabikoreraga mu maso yanyu, kandi tukabikora bikarangira, kandi mukaducaho mukagenda, mukagwara mugapfa nabi. Ibintu byose twabikoresheje uko kwemera kwanyu. Mbese twabibakoreraga mu maso, ko n'ubundi twabonaga ko amaso yanyu adashobora kuzabirabuka. none yabirabutswe gute? Icyo ngicyo kibazo twahuye nacyo natwe. Kuko niba ari ahantu dushinze imizi tugakomerera, niba ari ahantu ari ikintu cyatubyarira umusaruro, ni uko kwemera. Kuko kudahari, reka kubaza, kudahari nta dini ryagombaga kugaragara ku isi. Abantu bose bari kuba bafite ubwoba bw'iki. Abantu rero nyine bamaze kubura ukwemera bahise batahwa n'ubwoba. Batangira gushakisha mu manjwe, batangira guhigahiga ikindi kintu cyabakomeza, batangira kubura igihagararo, batangira kubura icyerekezo, batangira guhigahiga bashakisha bata umutwe. Uko icyagombaga kubarinda cyahise kirangira, cyari cyararangiye, nta burinzi bafite. Sekibi, Karame. imizi yanyu ndayirimbuye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Imizi yanyu ndayitwitse, imizi yanyu nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Umutima wanyu ndawumennye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Umutima wanyu ndawurimbuye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Umutima wanyu nyiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ibyo mwakoresheje ukwemera kwa muntu mwibye byabirimbuye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ibyo mwakoresheje ukwemera kwa muntu mwibye byabirimbuye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Byose mbiroshye mu nyenga y'irimbukiro. Ukwemera kwa muntu mwibye ndakumushubije burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ukwemera kwa muntu ndakubohoye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ukwemera kwa muntu ndakubohoye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Nkubohoje isezerano Kristo Umwami yatugiriye ko nitugira ukwemera kungana n'akabuto ka sinapisi, tubasha gutegeka umusozi ngo uve aho uri, wirohe mu nyanja kandi ukabikora. Ndimbuye mu kwemera Kristo Umwami yadusigiye, ndimbuye ibyo mwubatse byose, ndimbuye ibyo mwateye byose, ndimbuye ibintu byose mwakoze, ndabirimbuye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ndimbuye amadini n'amatorero n'ibyumba mwashinze, ndimbuye ubupfumu bwose, ndimbuye amarozi yose, ndimbuye ibintu byose mwakoresheje ukwemera kwa muntu mwamwibye. Ukwemera kwa muntu ndakubohoye burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ukwemera kwa muntu ndakumushubije burundu mu izina rya Kristo Umwami. Ku bubasha bwa Roho Mutagatifu nisunze Bikira Mariya nyina wa Jambo. Sekibi, nicyo usigare? Uratwishe pe. Ndabishe? Mbishe gute? Merera nabi. Urabizi ko namwe udashinze imizi mu kwemera ntawe yagera. Urabizi ko namwe muramutse mubohoje ukwemera kwanyu, muramutse mukubohoje koko, n'ubundi ikidobya zose zaba zirangiye kuri mwebwe. Cyambere cyo nuwabaha n'ibyo mwaremewe byose, mwaremanywe, akabahereza n'ibindi by'amamanu n'iyo manu ntacyo yabamarira mudafite uko kwemera, byaba ari zero. Ntabwo se mwabonye bari bari kumwe na Musa muri izo nzira zanyu? Bazize ko nta kwemera bagize, niyo mpamvu bagiye urugendo rungana kuriya mu minsi imyaka n'imyaka, ahantu bagomba kugenda iminsi cyangwa n'umunsi umwe. Ko guhinyura akantu na gatoyi, ariko kugira ngo ukwemera ni umunsi umwe. Wawe wabonye ko twakujyanye mu munsi umwe ugira ngo kuzakora n'umunsi umwe. Kwemera ni nko kubohora, ni nko kubohora Imana mu buzima bwanyu. Niko nakubwira. Mwese Imana turayibohorera boshye. Ni nko kubohora Imana
imana mu buzima bwanyu nyine niko nakubwira ntabwo imana ubwayo yibiboshye ariko mwebwe muba muboshye navuga ati itandukanira hehe ko ntari bumenye noneho nuko ndi bubisobanure ibintu biri kutubanza cyane biriko kubwire wenda ni kubohora wenda tuvuge iyo mujya gutega amatwi abantu ntimubabwira ngo babarira iyo ubabariye iyo utababariye umuntu aba aboshye muri wowe noneho iyo mubabariye uba umubohoye muri wowe nyine ngo muri make muba mwunze ubumwe noneho nyine imana uko izi basanga ibimeze nk'aho iboshye navuga ko amarembo yayo cyangwa se inzira zayo cyangwa uburyo bw'ubumwe bwanyu namwe nyirizina ku mana data yanyu ntabwo byabohoka kwemera ko utabohotse ntabwo byashoboka ntabwo wayihinguka imbere mbese muri make niwo mutsindo ugaragaza umuntu watsinze burundu buriya nuriya mwami wanyu n'ibyo yarwanagamo buriya niyo shusho yarwanagamo niko navuga nizo mbaraga yarwanagamo ni ukwemera rero ni ibintu birimo ibintu byinshi bigiye bisobekeranyije tuvuge ko ni urugero niba yaraje arwana niba yaraje mu isi akemera ko aba muntu kandi ari imana ibyo byarabaye kuko yabyemeye n'abamubonye bamubonaga ari umuntu ariko akanemera ko azakora nk'imana nabyo byarabaye mwabugiye mubona ko yaca hejuru y'amazi agakora ibitangaza akagira gute ibyo byose rero muri make yabohoye yari ari kubohora imana mu buzima bwe kugira ngo abereke ubuzima wacamo n'urugendo wakora n'uko wabaho ukabana n'imana so nyirizina burundu ubwo rero niyo mpamvu twebwe turi kwibaza ibi bintu waba ugiye kudukorera ka shitani kaba karangiye akamaro ka shitani kaba karangiye gute akarangiye ka shitani kibi kaba karangiye yuko tudafite icyo kirungo niko ntabwo tudafite ubwo bubasha nta kibi twakora twagikora gute twagikora gute se kibi musiki tubarire ubanza utubwire uyu munsi ari musiki kuko no mu mateka yacu ko tubona tutari noneho tubarire utubwire wowe uri kubona uyu munsi ni musiki no mu mateka yacu ko tutari kuwubona ariko ntuzaza wumva ngo turi guteza akavuyo buriya tuba turi kwirwanaho ubu ngubu kuri uru rugamba rw'uyu munsi urugamba rw'uyu munsi kubera ko ruba rwaragenwe gutyo wowe ntabwo uzi ibintu twari twakoze mwari mwakoze iki turarwanye muri iyi minsi turarwanye n'ubu tugatsinzwe koko natwe rega iyo hagiye kutubaho ikintu gikomeye natwe bitugeraho twabyumva tugatangira kuneka tukazanaza ibintu byose bishoboka tugakurikirana amakuru ubu tuba turi mu kazi kenshi ubu akaba ari nayo mpamvu twebwe tutari gushaka gukorera mu kwezi murimo rero turi gushaka gukorera mu kwezi kw'imbere mu kwezi kw'imbere turakora icyo turamura mu kwezi kw'imbere gute twe turi gushaka gukora imbere yanyu kugira ngo turebe niba hari ikintu twaramura uti gute rero ubu ngubu twebwe iwacu twari twanditse ikiriyo uyu munsi wagombaga kuba ari ikiriyo cy'iki kuko ahangaha muri uru rugo hagomba kuba bari mu kiriyo kuko rero ntabwo abantu baba bari mu kiriyo ngo mugende muri ibi bintu murimo ahubwo mwakabaye muri gutabara muri ibyo bitwebwe twari twapanze mwari mwapanze ikiriyo kimeze gute nyine uyu mugore ko ntawe twabonye twamunyuza ngo tumuniga gusa ahubwo rero twari twafashe umugabo bamutuye hasi ubundi nta cyabaye n'ikitabaye twebwe twese tubona ko bicanye umutuku iwacu
ucanye umutuku iwacu twibaza ikibazo ukuntu bigenze, kandi ugonga twari twamuteguye n'uwamugonze twari twamushyize kuri gahunda kandi twabiteganyirije mu muhanda hagati na hagati kugira ngo natamurangiza burundu arangizwe n'abandi. byose twe twabirangije nyine twabirangije. tumwiriza mu muhanda, tumwiriza turamuserereza, ariko icyo twashakaga ntabwo cyabayeho. twebwe rero twashaka ko uyu munsi bibikiriyo kuko ubu ngubu mwebwe tutabagenzeho mwazadukoresha, kuko kuva mugeze kuri iyi intera yo kutwambura ukwemera, ntabwo tuzi ko mwatukwa ndetse ntabwo mwaca ntitubyemera nta kintu turi bukore, turafata dukomeze, ibindi byose turabireka, n'ahandi hose twagomba kujya tuhave ibintu byose. ubundi twebwe tuzi ubundi iki gihe kuri aya masaha nyine azaba ari ikiriyo. azaba ari ikiriyo kiki? mwari gukora iki kugira ngo habe ikiriyo? ubuyobe, imitego n'ibitero bya sekibi, ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi.